Yego giti, ehe, ujye humura, abaturage bose ndabazengurukamo, uwanga ndamuzanye muteruye. Yananiza iki se? Reka reka, nta kintu yananiza. Abaturage b'iyi minsi nabo basigaye bandushya, ariko uyu munsi umusore uwo ari we wese ufite imyaka 18, oya, nako ni uguhera kuri 17, 1000 akimereza, ibishingwa bimereza, usanga utakubuye ntuce amafaranga. Ahantu ariko hashobora kuba hari abantu, reka njye. Urimo wowe wibereye muri ibyo, ntabwo uzi ko mu kanya bagiye kudusohora mu nzu. Bande? Bande nyiri ibyondo? Si inzu urimo ni iyaswe. Eh. Ni iyaswe. Byagenze bite? Amazi yashije. Yego. Ntitwamwishyuye amafaranga y'amazi twakoresheje. Urimo satani. Amafaranga y'inzu ukwezi kwarangiye ntayo dufite. Eh. Nta biryo dufite byo kurya, nta n'ikintu namba gihari hano. Noneho wibereye mu Ese matelefoni. ubwo kwaba ari njye ujya kubihaha noneho? Wibereye mu matelefoni, nturi guhiga amafaranga ngo twishyure nyiri Ese ibyondo. amafaranga ntabwo uzi ko akazi kabuze? Uraza umutera isesemi se ngo amafaranga yarabuze. Ese ubundi ubu aka kanya amezi 5 arashize. We yubaka inzu se, wigeze uza kumuhumuka? Tuve mu bintu byose. Ese amafaranga y'ukwezi namuhaye arashize aka kanya. Ino si uzi ko adashira, si ubwo wamuhaye Nta amafaranga. nubwo ndobyemera. Umva nkubwire. Ntabwo ndobyemera, niyo wabemerera mu rushinge ntabwo ndobyemera. Debande, reka duhige amafaranga. Inzu si iyacu, turi ugukodesha. Yeah. Duhige amafaranga. Ubwo reka twicare dutekereze ahantu turayakura. Ahubwo arampamagaye. Nyir'ibyondo araguhamagaye? Yeah. Turapfuye. Halo. Yeah. Najya no kukurega muri leta neza, si iminsi 15 umuntu ugomba kumuha nyine. Nese ubwo uri kubona najya kuba hehe? N'aka kanya nyine twari turi kubijyamo inama nyine, tuvuga ngo tugiye gushaka amafaranga tukwishyure mu minsi kutarenza nyine nk'iminsi 3 yonyine. Eh. Ako boss, nawe rwose usigaye warigize nabi muri iyi minsi. Ko twatangiranye neza, kuki gutuhinduka rimwe nk'igicu cy'imvura? Bose nibo bwose waba warampaye inzu yo kubamo, urukumva uretse nawe na mama wambyaye, njyewe umva namwihakana gutya? Reka reka, ntabwo nabyemera aka kanya koko. Wapi, none se waretse nyine wenda ukandengereza wenda nk'ukundi kwezi kumwe, wenda nkazagukomeraho 5 by'inyuma. Sha, iki gipangu icyo nzi cyo hashobora kuba harimo abantu, nuko ndeba cyashaje wajyana n'abantu baba. Uyu munsi ngomba gutahana 60,000 bya gitifu. Kigali ni nziza ariko nanone ni mbi. Umuriro washize, amazi badukupiye, mana yanjye, nta mafaranga y'ikode dufite. Ubu umugabo nawe yagiye. Sha mwana we, ariko ubundi wazisubira mu cyaro, mbona aribyo byaba byiza ra. Ndumva marambiwe. Mada, waramutse? Waramutse neza. Ko mbona uri hano se wihebye, byagenze ute? Ibibazo biba ari byinshi. Ibibazo se nase subize se muri Kigali nyine? Ni muri Kigali, ariko reka ibyo tubyirengagize, ibyo ni ibyanjye. Eh, tubireke ngambwira. Ariko igipangu kiba bibi wakoze nijoro. Ibiki se kagere mu? Numvise byari byakaze. Ibiki se? Yewe data we, uzi numvaga ntazi ibiri kubera mu nzu yawe. Habereyemo iki se? Igitanda ariko cyari kiri gukakayo. Igitanda? Yego. Rekana n'ibyo ngibyo. Ibyo nyine igitanda twanyuzeho nyine nikubitaho kiravunika. Ntabirenze. Shaba uri kumbeshya kabisa. Reka reka, kumva nawe kubeshya ariko duturanye. Mani. Ibiberamo byose se uba uri gushora? Hanyuma mukagenda nyine cyangiye sinakubonye usohoye matera. Matora se? Reka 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 nani. Ubwo mwari muri gukora ibintu. Ibyo reka tubyirengagize mwana. Ariko ubundi wowe utijijije, rega nawe uri mukuru. Mukuru si iki? Nese ukigera hariya wowe nta kuntu byagenze? Nyamara twebwe tubikora mu bwenge. Gute se? Twebwe mwebwe ubu noneho igitanda cyaravunitse, n'abari hanze bose barabyumva. Reka, reka, reka mani, izo ni bwebwe. Yewe data we. Mbwire, reka ibyo tube tubiretse. Ahubwo se ikibazo gihari, reba nkuba amazi yabuze, umuriro wabuze, nyir'ibyondo akeneye amafaranga ye. Njye twumva twazahamagara abagabo bacu tukabiganiraho, tukisubira mu cyaro. Sha, ni ukuri, usibye no kukubeshya, mubonye hari, usibye ko nyine nifashe nk'umuntu mukuru, ariko nari ndi kwitonganya, uwari kumbona ari kugira ngo umeze nk'umusazi. Numvaga uri kwivugisha, ariko nyine njyewe numvaga ndi bizimo gakeya, nta kintu nyine, ntabwo nari ndi kubitindaho. Gusa nyine nanjye icyo kibazo ndagifite. Ndetse nawe amazi bayafunze? Nta mazi, nta muriro, ibintu mbese ni ibibazo. Ahantu uko ndeba wagira ngo hababanura. Mwiriwe. Wesha! Nka data wesha. Wasanga bari kunyihorera. Reka nzenguruke mu gikari. Aski. Bigenze gute se mwana? Arankaniye mwana. Kamve munsi y'urugo njye mu rugo, ndaje. Nyaruka. Ndaje. Ubanguke sha. Eh. Abaha. Ye. Komera muyobozi. Yego musore. 1000 hano. Kiki. Kiki? Eh. Nese utanga ibishingwe sha? Ntabwo mbita. Nese utanga y'umutekano se? Umutekano siko wabitanga, ariko nayo nawe. Nese nturi umusore? Uri umusore. Ntiwakabaye ukwiye kuba utanga 1000 se? Cyo kumaza iki? Shyira hano rero. Cyo kuma 1000 cyo kumaza iki nyine? Cy'umutekano. Cyangwa wishyuze n'ay'ibishingwe, byose urayamba. Ubu aka kanya nje kwishyuza ay'umutekano, Ntayo nifite. ay'ibishingwe ntayo ufite. Ibishingwe se ubundi bivuze? Bivuze iki se? Do urakubura hano. Kandi Ukagenda ukamena munsi y'urugo, ugakubura, ukagenda ukamena mu muhanda, ukajya ku muhanda ugafata ibiri ibinuzi, ukagura biswi ukarya ukajugunya. None ubu uzi ko ngaho rero twagiye sora. Sori iki? Sori iki? Nturi umusore se? Ndi umusore. Ntiwemera se? Niba ndi umusore. Ugomba gusora kuba ukiriho. Reka manze Rwose nkubaze. niyo umuntu ariho arasora. Yego, ubu se ntiwemera ko hari umusore utanga amafaranga y'ibishingwe, ko hari umusore utanga amafaranga y'umutekano? Ndabyemera. None wowe kudasora? Ntayo nifite. Yabaye nka data, ndagukunze karabaye. Uramfunze suri ko nganyereka amapingu. Reka nze sha, uretse giti. Ndapfuye. Hahandi kuri wa mugabo w'umukire ugenda atandaraje, umwe ufite uruda rumeze nk'urugega, hariyo aba si muri abapangayi abakodesha, hariyo abapangayi, ngo nibashaka ngo kwishyura ngo amafaranga y'umutekano nyine, urumva urumva birakomeza nyine, bigera ku rundi rwego, ariko ngo ntibagishaka ngo kuyatanga, ubwo ntibabivamo. Ahwi kamukwega imitsimba hano hepfo ntari bwabimenye. Yego. Ehe. I. Ndaje tuvugane. Undebe. Ba bahungu baragira ngo batampereze amafaranga y'irondo. Ubu ndabigenza ne? Yewe data we, umwaku. Alo Giti, ngwino ubiyishyurize. Hello guys, ndabasuhuje, banyita Butwi. Ku bantu mutari munzi, mwandeba ku macano menshi agiye atandukanye nka Smart Comedy Umucyo cyangwa Gasaya Comedy n'izindi zose zigiye zitandukanye nka Isanamitima Seri. Turabakunda cyane. Icyo usabwa nagira ngo umfashe ni ugukora subscribe, ugakora ukazogera kugira ngo ujye uhora utubona buri kanya, ukore komenti, utange amasheya menshi cyane ku hantu henshi hagiye hatandukanye. Hari videwo nyinshi dushaka kujya tubahereza, nk'amafilimi nyarwanda, komedi zisanzwe, sinema n'ibindi n'ibindi. Mbafitiye abanyempano batandukanye nka Butwi, hagakurikiraho Gasaya, hagakurikiraho Kibwa n'abandi benshi muzagenda mubabona. Murakoze, ciao ciao.